turashima imiyoborere myiza. Imiyoborere ibereye abaturage ni ishingiro ry'iterambere rirambye. Ubuyobozi buha abaturage ijambo bakagira uruhare mu ifatwa ry'ibyemezo no mu bibakorerwa. Kurikira ikiganiro imiyoborere ibereye abaturage, uruhare rwawe mu miyoborere y'igihugu cyawe. Imiyoborere ibereye abaturage ni ikiganiro mutegurirwa n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB. Reka tubasuhuze mwese abadukurikiye mu kiganiro imiyoborere ibereye abaturage. Mu nshingano urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB ruhabwa n'itegeko harimo gukurikirana ndetse no kujya inama zigamije kunoza imitangire ya serivisi mu nzego zose yaba iza leta ndetse n'iz'abikorera, hagamijwe kuzamura urwego nka rumwe mu z'ubukungu bw'igihugu bwubakiyeho. Ibi bikajyana n'intego ya leta y'u Rwanda yo guhindura igihugu gicumbi cya serivisi inoze haba mu karere ruherereyemo ndetse no ku mugabane wa Afurika. Mu rwego rwo gushyira mu bikorwa inshingano rero, kuva ku itariki ya 30 z'ukwezi gushize kwa gatatu, RGB yatangije gahunda y'ibyumweru 12 yise nk'uwikorera. Iyi ikaba igamije kunoza imitangire ya serivisi mu nzego za leta ndetse n'iz'abikorera. Muri iki kiganiro rero turagaruka ku mitangire ya serivisi, twibanda cyane kuri iyi gahunda ya nk'uwikorera. Turi bugaruke cyane kuko abaturage bakiriye iyi gahunda ya nk'uwikorera ubwo yatangizwaga ku rwego rw'igihugu na nyakubahwa Minisitiri w'Intebe mu karere ka Karongi, intara y'Uburengerazuba. Turanareba kandi umwihariko w'iyi gahunda ya RGB yatangije ugereranyije n'izindi gahunda zisanzwe ziriho zigamije kunoza imitangire ya serivisi. Ibi byose ku buryo burambuye ni muri iki kiganiro mutegurirwa n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB, mugiye kugezwaho nanjye Temistokle Mutijima. Turashima imiyoborere myiza. Imitangire ya serivisi ni imwe mu ngingo zakunze kugarukwaho haba mu nama y'umushyikirano iheruka, umwiherero w'abayobozi bakuru b'igihugu ndetse no mu ijambo ry'umukuru w'igihugu ritangira uyu mwaka turimo w'ibihumbi 2017. Ibi bikaba bigaragaza ingufu zashyizwe mu kuzamura ireme rya serivisi zitangwa mu Rwanda. Ku itariki ya 30 muri uku kwezi gushize kwa gatatu, mu karere ka Karongi, intara y'Uburengerazuba, hakaba haratangijwe ku rwego rw'igihugu gahunda yiswe nk'uwikorera, igomba kumara ibyumweru 12 igamije gukangurira inzego za leta ndetse n'iz'abikorera kurushaho kunoza serivisi batanga. Byose bishingiye n'ubundi muri kwa kuzamura ireme rya serivisi zitangwa, kandi abatanga serivisi n'abazihabwa bakanogerwa nazo, nk'uko bikubiye mu nsanganyamatsiko y'iyi gahunda igira iti korera umuturage ibyo agukeneyeho nk'uwikorera. Ibi byose kandi bikubiye mu burenganzira ntavogerwa bw'abahabwa serivisi bemererwa n'amategeko. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe Anastase Murekezi ubwo yatangizaga iyi gahunda yibukije iryo hame ryo kunoza serivisi zitangwa. Guhabwa serivisi nziza ni uburenganzira ntavogerwa bwa buri munyarwanda, bwa buri muntu aho ava akagera. Umuturage iyo adahawe serivisi nziza afite uburenganzira bwo kubibaza, nk'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yabitwibukije agira ati iyo abaturage basabye serivisi zinoze bakazihabwa kandi akazihabwa ku gihe, nta kurobanura kubayemo, baba bafashije abayobozi. Ni uburenganzira bwa buri wese gusaba ibisobanuro igihe ahawe serivisi ntanyurwe. Ni ugutanga umusanzu kugira ngo ibintu birusheho gukorwa neza. Gahunda iyi kampanye yo kunoza imitangire ya serivisi mu gihe cy'ibyumweru 12 nk'uko imaze kuvugwa itangijwe uyu munsi, izagira n'igihe isozwa. Ariko gusoza iyo gahunda mu Rwanda ntibivuze yuko tuzaba turetse gutanga serivisi nziza, oya, ahubwo biravuga ngo tuzaba dukuyemo imbaraga nyinshi cyane zo gukomeza gutanga serivisi nziza mu gihugu cyacu, kubera akamaro tuzi neza ko serivisi nziza zifitiye igihugu. Turashima imiyoborere myiza.
Minisitiri w'Intebe kandi yanagaragaje ko hari inzego zikwiye gushyirwamo imbaraga zikomeye kuko abaturage bazishimiye ku kigero kiri hasi. Ibi bikaba bigaragazwa n'ubushakashatsi bukorwa na RGB ku gipimo cy'uko abaturage babona imiyoborere ndetse n'imitangire ya serivisi mu nzego z'ibanze. Aha twavuga nk'ubuhinzi bwishimiye ku gipimo cya 48%, ubworozi buri kuri 54%, gahunda ya VUP iri kuri 58%, ndetse na Girinka iri kuri 59%. Muri iyi gahunda urwego rw'igihugu rw'imiyoborere rukaba rusaba abatanga serivisi bose gukorera umuturage ibyo abakeneyeho kandi bakabikora nk'abikorera. Aho ubuyobozi bukuru bwa RGB bukaba butanga gahunda zigomba kwibandwaho muri iki gihe cy'ibyumweru 12. Icyo navuga nuko umwihariko wayo ni gahunda ireba umuturage ku bw'ibanze. Umuturage nanone umuturage. Niyo mpamvu rero gahunda tuzibanzaho cyane ku buryo bw'umwihariko ni gahunda nyine zireba umuturage cyane. Izo gahunda iyo tunasuzumye dusanga nizo zifite ibibazo mwishyirwa mu bikorwa cyangwa nizo zishyirwa mu bikorwa tugasanga hakirimo icyuho. Hari gahunda ijyanye no gufasha abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi, usanga hamwe na hamwe si hose hari ibyiza twakoze ariko turifuza gushyiramo imbaraga kugira ngo tubinoze kurushaho. Gahunda ya kabiri tuzibandaho ni gahunda ijyanye na ziriya gahunda zigamije kuvana abaturage mu bukene. Gahunda itsinda rya gatatu tuzagenera icyumweru cyihariye ni gahunda zirebana na serivisi z'ubuhinzi n'ubworozi, bireba abanyarwanda benshi, ari ibituma babona umusaruro wiyongereye, ari ibituma bashobora kugeza umusaruro wabo ku masoko, ari ubufasha bwatuma umusaruro wabo wiyongera, ari ukunoza ibijyanye no kugira ngo umuturage mu buhinzi n'ubworozi yongere umusaruro. Indi gahunda ikomeye numva tuzajyamo cyane ni gahunda zirebana n'ubuzima, ubuvuzi, isuku n'isukura, tuzagira mu cyumweru cya gatatu. Hakaba ndetse na gahunda irebana n'amakoperative. Murabizi abanyarwanda benshi bari mu makoperative, ariko hari henshi na henshi usanga imikorere yayo itanoze neza. Twifuza ko tuzabiha umwanya nabyo tukabinoza. Hakaba rero na za gahunda zindi ari izirebana no gukoresha ikoranabuhanga kugira ngo dutange serivisi zihuse, ari izirebana n'abikorera, amaresitora n'amabare, muzi ko ari ahantu abanyarwanda benshi bajya ariko no mu bindi byiciro, ari ibijyana n'ibingibi byo bwikorezi gutwara abantu n'ibintu. Ariko cyane cyane hakaba na gahunda twatangiye mu buryo bwo kwishakamo ibisubizo, twise ngo ni gahunda yo kwigiranaho no kugenzurana, aho ku rwego rw'umurenge, mu mirenge yose uko ari 416 twifuza ko abantu, itsinda ry'abantu bageze kuri 15 bahawe ubumenyi bw'uburyo bazajya babikora, bazajya bagenzura ibigo byinshi biraho muri uwo murenge n'ibikorwa byinshi biraho, ku buryo mu gihe gito cyane tuba twabonye raporo y'igihugu cyose uko gihagaze, twashaka tukabishyira no mu mibare. Ushobora kuba uvuga uti ariko mu bigo, mu mashuri dufite abanza cyangwa yisumbuye, nangahe harimo umwanda, nangahe adafite amasomero, nangahe adafite ibinibi. Mu bigo nderabuzima dufite ni bingahe bidafite aho bakirira abarwayi babigana, ni bingahe bidafite uruzitiro. imiyoborere myiza ya leta y'ubumwe bw'abanyarwanda. Izi serivisi kimwe n'iz'ubuvuzi nizo zigomba guherwaho muri ubu bukangurambaga. Burya rero urwego rwa serivisi rwinjiza hejuru ya 48% by'ubukungu bwose bw'u Rwanda. Nyamara serivisi zishimiye ku gipimo kiri kuri 72.9%, mu gihe ubundi intego ya leta y'u Rwanda ari ukuba iki gipimo cyageze kuri 85% mu mwaka wa 2018. Si ubwa mbere hatangijwe ubukangurambaga ku gutanga serivisi nziza, ariko umwihariko w'iyi gahunda nk'uyikorera nuko izibanda cyane kuri gahunda zigenerwa abaturage, cyane cyane izagenewe abatishoboye ariko ntizibagereho nk'uko bikwiye. Ngiyi impamvu leta y'u Rwanda ishyize imbere ubukangurambaga bwo kunoza serivisi. Impamvu ya mbere nuko igihugu cyacu urebye muri rusange usanga gifite intumbero, gifite inyota yo kwihuta mu iterambere, kandi uko ugenda ureba ibijyanye na serivisi biragenda bigira uruhare, biragaragara ko ari byo bifite uruhare runini. Nkuko nyakubahwa Minisitiri w'Intebe yabivugaga, 48% by'ubukungu bw'igihugu buraturuka muri za serivisi. Ni ukuvuga ngo ni ahantu duteza amakiriro. Aho hantu duteze amakiriro rero nituhasigasiga ngo tuhasigasire tuzahomba. Nitunatahomba ngo tugire ibyo dutakaza, buryo utungutse n'ubundi uba wahombye. Ni ukuvuga rero ni icyiciro tubona
dufitemo amahirwe menshi, ariko kubera ko tubikora nabi nk'uko PM yabisobanuraga turahomba. Ikindi kijyanye n'icyo, iyo urebye RGB nk'urwego rw'igihugu nk'uko nyakubahwa Minisitiri w'Intebe yavugaga, twahawe inshingano nshya, dusabwa kongera imbaraga kugira ngo dufashe igihugu inzego za leta n'izitari iza leta. Ariko ibyo byose kubera iki? Kubera ko imiyoborere yacu ni imiyoborere ishaka umuvuduko mu rwego rw'ubukungu. Ni ukuvuga ibi nanone turongera tukabihuza n'inshingano nshya twahawe, igihugu gitezeho kuri uru rwego ibisubizo bishingiye mu gutuma inzego zikora neza, mu gutuma abanyarwanda banyurwa, mu gutuma tubona ibisubizo n'ahari ibibazo. imiyoborere myiza ya leta y'ubumwe bw'abanyarwanda. Iyi gahunda yiswe nk'uwikorera iteganyijwe kubera mu gihugu hose. Aha rero urwego rw'igihugu rw'imiyoborere ruvuga ko rutazahwema guharanira ko abanyarwanda babona serivisi zinoze, ndetse abaturage nabo bishimiye gahunda ya nk'uwikorera. Mu by'ukuri twayakiriye neza cyane, kuko igihe cyose ugiye ahantu bakaguha serivisi nziza, igihe cyose ari cyo ukeneye ku muntu akakiguha neza, biragushimisha cyane cyane ko nabo wumva nyine ari nkaho nawe wabikorera undi. Byadushimije cyane no nk'abaturage batuye inahanga, byadushimije cyane. Mu by'ukuri nubwo iyi gahunda yatangijwe, ariko serivisi zisanzwe zinoze, ntabwo nakubwira ngo hari urwego nakubwira ngo rudatanga serivisi nziza pe. Nk'uko n'abayobozi bumvaga bivuga, akarere kacu gatanga serivisi nziza. Ku murenge nta kibazo tuhagira, mu kagari urahagera bakakwakira. Gusa ugiye nko mu bikorera cyane cyane, ntabwo barabona ko nabo serivisi nziza zibareba. Wajya mu gutwara abantu n'ibintu, uburyo babona bakira abantu, nabo bakwiye kwigana leta uburyo inzego za leta ziba zakira abantu, ariko ahandi hose ubona binoze nta kibazo. Gahunda nanjye nayakiriye neza, nabonye ari ibintu bigenda neza, ku buryo nyine mbona muri serivisi igenda neza. Mbese nk'iyo ugiye nko ku ivuriro barakwakira neza, ukabona batakurangaranye, ibyo nabyo nkumva bishimishije. No mu midugudu nuko kandi naho ntago bagusubiza inyuma iyo ugiye nko kubaza ikibazo. urashima imiyoborere myiza ya leta y'ubumwe bw'abanyarwanda. Urwego rw'igihugu rw'imiyoborere ari narwo rwashyizeho gahunda ya nk'uwikorera, rugomba gufatanyamo n'izindi nzego, rwerekana ko iyi gahunda idashingiye ku kwakira abakeneye serivisi gusa, ahubwo ko ishingiye no ku gushyira mu bikorwa iby'abifuza serivisi bakeneye. Umuturage nawe agasabwa kugira uruhare muri uru rugamba leta yatangije, atunga agatoki aho serivisi zitagenda neza. Ubuyobozi bw'inzego z'ibanze nabwo bwumvise iki gahunda ya nk'uwikorera igamije, maze bufata iya mbere mu kwiyemeza kugira ibyo buhindura. Ku buyobozi bw'intara y'Uburengerazuba hari icyo bubona izi nzego zigomba guhindura bijyanye n'icyerekezo cya leta y'u Rwanda mu kunoza imitangire ya serivisi. Mu byo duhindura harimo mbere na mbere hari imyumvire yo kumva ko serivisi ugomba kwitanga neza, kandi tunazirikana ko izo serivisi dutanga natwe turazisaba, cyangwa hari igihe uzaba wicaye mu ntebe itazitanga ahubwo uzisaba. Iyo tuzinogeje rero zikaba nziza, birumvikana yuko twese tubigiramo inyungu, ariko bihera ku myumvire yo kwitanga neza ndetse no kuyisaba, kubera ko tunatozwa kutanyurwa na serivisi zitari zo ngo tubyemere. Ibyo kandi n'abaturage twabibabwiye, turizera ko bizaduteza intambwe. Ibindi, izi serivisi ni ukuzikurikirana, serivisi zo kuzamura imibereho myiza y'abaturage zose muri rusange nk'uko wabivuze, n'iz'ubuhinzi birasaba kuzitegura, birasaba kuzikurikirana. Rero twebwe nk'abayobozi n'abakozi ako kazi tuzakanoza kurushaho, kandi noneho ikindi tuzakora ni ukomeza ubukangurambaga muri iyi minsi kugira ngo abaturage bose babe ijisho navuga rya serivisi nziza, aho babona idatangwa neza, uhawe itanoze abigaragaze. urashima imiyoborere myiza ya leta y'ubumwe bw'abanyarwanda. Mwe mudukurikiye rero murumva ko iyi gahunda nk'uwikorera itaje ijenjetse, ahubwo yaje kugereka ibuye ku rindi kuri gahunda zabanje, kandi ikaba ireba cyane ku muturage ari ukeneye serivisi z'ubuhinzi, iz'ubworozi, iz'ubuvuzi, yewe n'uwashyizwe muri gahunda zigenewe kuzamura abatishoboye, akagenerwa inkunga yo kumuzamura ariko ntimugereho uko bikwiye. Reka mbashimire rero mwe mwese twabanye mu kiganiro imiyoborere ibereye abaturage cy'uyu munsi, nizera ko hari byinshi mwungukiyemo. Njye wagezagaho iki kiganiro ndi Temistokle Mutijima, naho ubutaha. urashima imiyoborere myiza
imiyoborere ibereye abaturage ni ishingiro ry'iterambere rirambye. Ubuyobozi buha abaturage ijambo bakagira uruhare mu ifatwa ry'ibyemezo no mu bibakorerwa. Kurikira ikiganiro imiyoborere ibereye abaturage, uruhare rwawe mu miyoborere y'igihugu cyawe. Imiyoborere ibereye abaturage ni ikiganiro mutegurirwa n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB.